Ikibazo iyo tugiye kubara Imana yikubwiye ngo nzakugirira neza, nzakugirira gutya na gutya, uhita ubibara ugahita nta muryango ngira, nta banko, nta bashangazi ngira, ngewe singira musaza wanjye, ugahita ubibara mu bantu bazagutabara ko wakagombye gutabarwa nabo. Ariko igihe cyose ukirebera Imana mu bantu, Imana ntizaza. Mu bintu yanga ikigirwamana, kandi abantu benshi babisenga batabizi. Hari n'umuntu uvuga ati umugabo wanjye atabayeho sinabaho. Ako kanya warangije gusenga ibigirwamana. Akazi kadahari sinabaho. Imana nasanze ikibazo twebwe dufite ni ukutizera. Kandi nibaza impamvu twebwe abarokore tutanizera twaravuganye n'Imana. Gasanga umuntu rwose yavuganye n'Imana, Imana yaramubwiye ati uyu mwana uzaye ugiye kubyara aziga minuzi. Yagera mu mezi 5 ari uruhinja, yarwara ugahita uvuza muri urota Imana arapfuye, kandi Imana yakubwiye ko aziga. Ubwo yariga. Sindiki gituma tutizera. Ujya ku kazi Imana ikubwiye ataka kazi ninjye ukaguhaye nzabana nawe. Wagera ku kazi uwo mwicaranye yakubwira ati ndakwica, ugahita wandika ibaruwa isezera. Ninde wabikubwiye? Imana yarakubwiye ko muzabana. Ikibazo dufite ni ukutizera, ntabwo twizera. Byose murabyizeye? Haleluya! Ntabwo kubisi ifite ibibazo Imana yirengagije kwitororera igihari. Hari ikintu Yesu yigeze abwira abigishwa, arababwira ngo mwebwe ku mwana wanyu adashobora kubasaba umutsima ngo mumuhibuye muri babi, kandi akaba adashobora kubasaba inyama ngo mumuhe inzoka kandi muri babi, murumva data wa twese we mwiza, we kandi we ni mwiza, yabura kwita ku bana be? Murumva ibyo ntibishoboka? Haleluya! Hari ibintu rero bitera Imana gukora, ngira ngo tuvuganeho tuze gukuramo icyifuzo dusenge. Zaburi nshya. Ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka, ibice 7, dusoma umurongo wa mbere tugeze ku 10. Luka ibice 7, dusoma umurongo wa mbere tugeze ku 10. Paje ni 66 mu Isezerano Rishya. Aravuze ngo nuko ayo magambo yose amaze kuyabwira abantu, ajya i Kaperinawumu. Hari y'umutware utwara umutwe w'abasirikare, yari afite umugaragu wakunda cyane wari urwaye yenda gupfa. Uwo yumvise inkuru ya Yesu amutumaho abakuru b'Abayuda kumwingingira ngo aze gukiza umugaragu we. Nabo basanze Yesu baramuhendahenda bati ni umuntu ukwiriye kugira gutyo, kuko akunda ubwoko bwacu ndetse n'isinagogi yacu niwe yitwubakiye. Yesu ajyana nabo, ageze hafi y'inzu y'uwo mutware w'abasirikare, amutuma inshuti ze ati nyagasani ntiwirushye, kuko bitankwiriye kwinjira mu nzu, kuko bitankwiriye ko winjira mu nzu yanjye. Nicyo gitumye ntekereza ko bitankwiriye ndetse no kuza aho uri ubwanjye, ahubwo tegeka umugaragu wanjye arakira. Kuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi, mfite n'abasirikare ntwara. Iyo mbwiye umwe ati genda aragenda, nabwira undi ati ngwino akaza, nabwira umugaragu wanjye ntikore cyakagikora. Yesu abyumvise aramutangarira, ahindukirira abantu bamukurikiye ati ndababwira yuko ntabwo nari nabona kwizera kungana gutya habe no mu Isiraheli. Izo ntumwa zisubiye mu nzu zisanga uwo mugaragu akize. Amen. Dusome ni mu gitabo cya 2 cy'Abami, ibice 7, dusoma umurongo wa mbere n'uwa 2. Paje ni 358. Igitabo cya 2 cy'Abami ibice 7, dusoma umurongo wa mbere n'uwa 2. Aravuze ngo Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingezi zizagurwa shekeli 1, kandi indengo 2 za sayiri nazo zizagurwa shekeli 1. Ariko umutware umwami yegamira agasubiza uwo muntu w'Imana ati mbese naho Uwiteka yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho? Aramusubiza tuzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Amen. Reka dusoreze kuri ya ntego yacu y'igiterane.
tuyivugeho nayo. Iri mu gitabo cya mbere cy'Abami ibice 5 umurongo wa 19 wa 18 n'uwa 19. Tuhagere wenda batari bahazi tubyibukiranye. Igitabo cya mbere cy'Abami ibice 5 umurongo wa 18 n'uwa 19. Aravuga ngo ariko noneho Uwiteka Imana yanjye impaye ihumure impande zose, nta babisha nta n'ibyago bikiriho. Nuko ngambiriye kubakira izina ry'Uwiteka Imana yanjye inzu, nk'uko Uwiteka yabwiye umukambwe wanjye Dawidi ati umuhungu wawe nzashyira ku ngoma yawe mu cyimbo cyawe, niwe uzubakira izina ryanjye inzu. Amen. Nitwa Nshimyumukiza Manase, ndi umukristo ku Gasave, paruwasi ni Gasave, n'itoro ni Gasave, ndi umudiyakoni, ndi n'umugabo ufite umugore n'abana 5. Imana iduhana umugisha. Ndashaka ko tuganira, baririmbye baraturirimbiye ndetse natwe ubwacu twakomeje kubyumva. Imana iracyakora, twese turabyemeranywa ko Imana igikora. Haleluya. Nibigikorero ni mwakiri ihumure, muraryakiriye. Hari umuntu uherutse kumbaza, Imana yari imubwiye ngo mbere hari igicuku abanyarwanda twarahabutse, uburyo Imana ivuga igicuku abantu bagatangira kubibarira mu ntambara. Yanavuga n'igicuku cyo mu mwuka abantu bagahita bahabuka. Ntago kuba intambara zihari, kuba ibibazo bihari, kuba isukari yapanze, kuba ibikomoka kuri peteroli byapanze bikuyeho ko Imana igikora, ntibikuyeho n'ihumure ry'abantu bavuganye n'Imana. Tuvuge ngo amen. Byose murabyizeye? Haleluya. Ntabwo kubisi ifite ibibazo Imana yirengagije kwitororera igihari. Hari ikintu Yesu yigeze abwira abigishwa, arababwira ngo mwebwe ku mwana wanyu adashobora kubasaba umutsima ngo mumuhibuye muri babi, kandi akaba adashobora kubasaba inyama ngo mumuhe inzoka kandi muri babi, murumva data wa twese we mwiza, we kandi we ni mwiza, yabura kwita ku bana be? Murumva ibyo ntibishoboka? Haleluya. Hari ibintu rero bitera Imana gukora, ngira ngo tuvuganeho tuze gukuramo icyifuzo dusenge. Iri humure Salomo yavugaga ntago ari we waryivugishaga. Salomo uyu nguyu yagambiriye kubakira Imana inzu, ariko atari we byaturutseho. Ndashaka kubanza kuvuga kuri intego yacu, sobanuriwe kuri ra jambo dusenge. Uyu Salomo wavugaga iri humure avuga ko ababisha n'ibyago birangiye, ntago ari nawe wigeze urwana n'ababisha, ahubwo ibi bintu byaturutse kuri Dawidi. Dawidi yakoze ibintu binezeza Imana cyane. Murabyibuka Samweli yaramubwiye, Uwiteka yaramubwiye ngo kwa Yesaya, mbonye y'umuntu ufite umutima mwiza kandi uhuje nuko umutima wanjye ugira gute ushaka. Nubigenzura uzaza gusanga uzamurebera mu byaha ubone hari ibintu yakoze. Ariko hari ibintu Dawidi bibiri yarafite biteye ubwoba byatumaga Imana imukunda cyane. Cyambere, Dawidi niyo yakoraga ibyaha, niyo kwabaga ari ukwihana yigaragura mu mukungugu imbere y'abagaragu yarabikoraga, yari afite umutima uca bugufi. Icya kabiri, Dawidi yizeraga Imana cyane ku buryo ikibazo gikomeye atakirebaga nk'ikibazo, ahubwo yahitaga yibuka Imana yakoze kera. Ni nayo mpamvu agera imbere y'Umufilisitiya, ari imbere ya Sawuli. Sawuli yaramubaje ngo ufite buhanga kibwanesha Umufilisitiya, aramubwira ngo ntabwo, nta namba, nta n'imbaraga mfite, nta n'ikosi nakoze. Ahita amubwira ngo ariko mfite Imana yandinze mu nzara z'intare n'idubu, iyanyijije icyo gihe izankiza n'imbere y'Umufilisitiya utaratseruka. Icyo kintu Imana yarakimukundiraga, yagiraga kwizera gufata ibigeragezo bimuri imbere akabitesha agaciro akurikije ubunini bw'Imana. Ni nayo mpamvu agize imbere y'Umufilisitiya yaramubaje ngo mbese kunteranye inkono urabona ndimbwa? Umufilisitiya akimara kumubwira ibyo, Dawidi ntiyarebye ubunini. Nimusoma amakuru y'uyu Mufilisitiya, uyu mugabo yari afite mikono 6. Mikono bivuga santimetero 50. Urumva uyu mugabo yari afite metero 3 z'uburebure. Uyu mugabo yari yambaye ikote ry'iminyururu guhera ku ijosi rikoze nk'isarubeti kugera hasi ry'iminyururu. Uyu mugabo yari yambaye ingofero y'umuringa. Uyu mugabo yari yambaye inkweto z'ibyuma. Yari afite abamutwaje ingabo bari imbere ye babiri bambaye batyo. Dawidi murebe mu ikote ry'ubushumba. Fata ibyo bintu bigereranye ibyo mvuze.
umurebe mu ikote ry'ubushumba. Ntiyareba uburebure n'igihagararo cya Goliyati, amubajije ngo kubonye uri kunteranya inkorora ndadimbwa, yahise amusubiza ngo sinjuje, njyewe niyitaya sinjuje, ahubwo nje mu izina. Haleluya! Uko kwicisha bugufi no kuramya Imana, muzamwibuke bamubwiye ngo Sawuli araguhitana. Yesu yandika Zaburi avuga ngo nge sinzapfa ahubwo nzarama. Reba nyiri igihugu arimo aramuhiga. Reba umugaba w'ingabo Abuneri mwene Neri yahagurutse, baramugota igihugu cyose baramuhiga. Aho kumva ko azapfa, yahise yatura ijambo rikomeye, aravuga ngo nge sinzapfa ahubwo nzarama, kandi bizaterwa nuko nzatekereza abantu imirimo n'ibitangaza Imana ikora. Ibyo yiyatuyeho n'ibyo byamusohoyeho. Yarashaje kugeza ubwo bamuzana n'umukobwa umususurutsa ntiyamumenya. Yanumva abantu bavuga ngo nta myaka 100, burya nta nayo koko. Yumva umuntu abivuga uzamenye ko atazarenza na so asana. Ko Dawidi we yiyatuyeho ko atazapfa ahubwo azagira gute? Azarama. Kandi ngo azabikorera kugira ngo atekerereze abantu imirimo n'ibitangaza Imana ikora. Ibyo bintu byatumye Imana imukunda. Yari afite inshuti ye y'akadasohoka yitwa Hiramu. Uyu Hiramu yari umwami w'Itiro, ngaza kumwoherereza ibiti by'imyerezi. Aramubwira ngo ibi biti by'imyerezi nkoherereje ni kado nguhaye kugira ngo uzubake inzu yo kubamo. Dawidi ngarayubaka rwose, abona ni nziza. Yajya yitegereza ibyo biti by'imyerezi akabona ni byiza cyane. Arangije ngo umunsi umwe yicaranye n'umuhanuzi Natani, aramubwira ati Natani, ndimo ndareba iyi nzu nubatse nziza, ndimo nkumva ndanezerewe. Ariko arangije abwira Natani ngo ubuse nzakomeza kuba mu nzu y'imyerezi imeze itya, Imana yanjye ikomeze kuba mu ihema? Natani ngo yahise abwira umwami ngo uko ubitekereza aba ari ko Uwiteka azakugenzereza. Aritahira. Natani ngo akigera mu rugo nijoro, haleluya, haleluya, ngo Uwiteka aramusura, aramubwira ngo ibintu umugaragu wanjye Dawidi yatekereje kubitekereza gusa. Aramubwira ngo zinduka mu gitondo umubwire ibi bintu ngiye kukubwira. Yamuhaye amasezerano 7 akomeye kubitekereza gusa. Kuvuga gusa ngo Imana ntabwo ikwiriye kuba mu ihema. Ibyo kubitekereza gusa uzabisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 7 uhere ku murongo wa mbere ukomeze ugeze 16. Ndagira nkubwire ibintu bigera nko kuri 7 yamubwiye. Icya mbere yaramubwiye ngo umubwire ngo nzamuha izina rikomeye riruta yandi mazina yose y'abantu bakomeye bo mu isi. N'ubu ngubu muzaperereze mu byumve mu Isirayeli n'ubu Dawidi baramwimuka, kandi habaye abami benshi, ariko naha turi muri riteno ryo mu cyahafi turi kuvuga Dawidi. Ni isezerano ryarasohoye, mu mpera Imana icyubahiro. Icya kabiri yaramubwiye ngo kubera icyo kintu nzitoranyiriza ahantu ubwoko bwanjye bwa Isirayeli buzaba, kandi uzamubwire ngo nzahabaha bwite, ngo kandi abanzi babo ntibazigera na rimwe bongera kubaburabuza. Kubera ko Dawidi yatekereje icyo kintu gusa cyo kubakira Imana inzu. Aramubwira ngo icya gatatu uzamubwire ngo nzamuha ihumure, ngiryo rya humure Salomo yavuze. Uzamubwire ngo nzamuha ihumure rizakurikira ubwami bwe kugeza iteka ryose. Haleluya. Icya kane aramubwira ngo iminsi ye nigera uzamubwira ngo nzamuha gusinzirana na basogokuruza, fata umwana we yibyariye amuzungure ari mu bwami bukomeye. Kandi aravuga ngo Uwiteka aravuze ngo uzamubwire ngo azabana na Uwiteka ryose. Icya gatanu aramubwira ngo kandi umubwire ngo kubitekereza gusa byankoze ku mutima, umubwire ngo ariko si uzayubaka, ahubwo uwo mwana uzamuzungura niwe uzanyubakira iyo nzu. Icya gatandatu aramubwira ngo uzamubwire ngo nzamubera se, nawe azambera umwana. Umubwire ngo kandi abana be nibakora ibyaha nzabaha n'ibihano by'abantu, mbateze n'ibyago by'abantu. Ariko kubitekereza gusa imbabazi zanjye ntizizamwomorokaho na rimwe. Nkuko zomorotse kuri Sawuli niko yavuze. Kubitekereza gusa, kubitekereza gusa, kugira ngo Dawidi atekereza gusa kubakira Imana inzu, byafasha abana ba Dawidi byo bose. N'ubu ngubu niba nawe uri mu gisekuru cyo kwa Dawidi, imbabazi z'Imana zikuriho, kuko nisezerano yahawe rivuga ngo ntago imbabazi zanjye zizamwomorokaho na rimwe. Haleluya. Ntago imbabazi zanjye zizamuvaho na rimwe nkuko zomorotse kuri Sawuli.
kubitekereza gusa. Aramubwira cya karindwi, aramubwira ngo kandi inzu yawe izahora mu bwami iteka ryose. Haleluya. Urumva ikintu gikomeye cyo gutekereza kubakira Imana inzu. Iryo humure rero Sawuli nako uwo mugabo aryicayemo Salomo, niho yavuze ngo noneho ihumure rirabonetse, nta byago bigihari, nta n'abanzi barashize, nkwiriye kubakira Imana inzu. Ntago byaturutse kuri Salomo, ahubwo byaturutse kuri se wakoze ikintu gikomeye agatekereza kwubakira Imana inzu. Haleluya. Ibyo rero bijya bitera Imana gukora. Iyo ukiranuka ukagira no kwizera ukanasenga y'uburyo bwose uko imbaraga zawe zingana, ibyo bintu bitera Imana gukora. Niyo itaje mu kwa karindwi iza mu kwa munani, ishobora no kutaza mu kwa munani ikaza mu kwa cyenda, itanaje 2022 yaza 2023, ariko ibyo bitera Imana kugira gute gukora. Iyo ukiranutse, biravuga ngo Aburahamu yarakiranutse, arizera, akora n'imirimo bimuhanyiriza gukiranuka, kugeza ubwo Uwiteka Imana imutsindishirije, yemera no gutanga umwana we ngo atwikwe. Buriya hari ibintu tujya dusoma twe tukumva ari ibintu byoroshye, kumva Uwiteka ahagarara imbere y'Aburahamu akamubwira ngo fata umwana w'ikinege w'umusore w'umubyiruka ugende umuntambere y'igitambo cyoswa. Ubundi Aburahamu yari abizi neza uko batamba igitambo cyoswa, kwari ugufata inkota ugakerera ijosi ry'icyo gitambo, uwakiziritse amaguru n'amaboko ukagishyira hejuru y'inkwi, ugategereza ko amaraso agishiramo kikajojoba kugeza ubwo amaraso ashira. Ibyo Aburahamu yari abizi, ibyo yari abisobanukiwe neza. Nta nubwo Uwiteka yamubwiye ngo ugitambe hano, yaramubwiye ngo ukore urugendo, kuko nimusoma amakuru muzasanga yuri indogobe bakora urugendo rw'iminsi 3 n'indogobe. Ibyo byose rwavaga nk'aho rukagera icyangu, hashobora no kuba hararengaga. Ibyo bintu agenda bitekerezaho kugira ngo Imana imusuzume irebe ko ari bwisubireho ari mu nzira. Aburahamu aragenda abitekerezaho, barinda bagera no ku musozi awureba, abwira agifite kwizera. Haleluya. Nasanze ikibazo twebwe dufite ni ukutizera, kandi nibaza impamvu twebwe abarokore tutanizera twaravuganye n'Imana. Gasanga umuntu rwose yavuganye n'Imana, Imana yaramubwiye ati uyu mwana uzaye ugiye kubyara aziga minuzi, yagera mu mezi 5 ari uruhinja yarwara ugahita uvuza muri urota Imana arapfuye, kandi Imana yakubwiye ko aziga, ubwo yariga. Sindi iki gituma tutizera. Ujya ku kazi Imana ikubwiye ati aka kazi ninjye ukaguhaye nzabana nawe, wagera ku kazi uwo mwicaranye yakubwira ati ndakwica, ugahita wandika ibaruwa isezera. Ninde wabikubwiye? Imana yarakubwiye ko muzabana. Ikibazo dufite ni ukutizera, ntabwo twizera, ari ukujya mu rushako. Twebwe abarokore dufite amakuru, kandi nubwo abahanuzi abantu birirwa bavuga ngo Imana yarabeshya, abandi ngo abahanuzi baravanye, haracyari 7,000 bitarapfukamira Bayali. Birahari rwose, birahari pe, abahanuzi barahari, nta nubwo bazigera babura, ntago bazigera babura. Usibye no mu buhanuzi Imana ivugira no mu ijambo ryayo, usibye no mu ijambo ryayo Imana ivugira no mu nzozi, usibye no mu nzozi ikoresha n'ibiti, usibye n'ibiti yakoresha n'inyoni zikakubwira. Imana yacu iracyavuga kandi ikagira gute igasohoza. Ikibazo dufite ni ukutizera iyo twavuganye. Hari umuhungu umwe Imana yabwiraga agiye gushyigikira, abwira ati kora devi ibyo ukeneye, ngakajya abwira Imana ngo hoya winshuka Mana. Tekereza, Imana ikumubwira ngo akore devi ngo winshuka, kandi ni Imana. Urumva iyo kiba ari nk'undi muntu azi ukomeye akamubwira ati korera devi ibintu ukeneye, yari guhita yandika vuba vuba. Ariko Imana iri kuvuga ngo kora devi ati winshuka Mana. Urumva ikibazo dufite. Aburahamu yenda kugera ku musozi arimo awureba, yafashe abagaragu arababwira ngo nimusigare hano. Ndagira mwumva ijambo muzabisome mu Itangiriro 22, mwumva amagambo Aburahamu yabwiye abagaragu. Yarababwiye ngo nimusigare hano, nje n'umuhungu wanjye twigire hirya gato dusenge turabaga. Ntago mwahasomye? Yavuze ko bagaruka ari bangahe, kandi azi ko agiye kumutamba. Nimusoma neza n'iyo jambo narayisomye muzitonde murebe ibintu. Yaravuze ngo nje n'umuhungu wanjye twigire hirya gato dusenge turabagarukaho. Bivuze ngo yarabizi neza ko agiye kumutamba, ariko mwivu rye. Haleluya. Imana iri bwongere igakuramo Isaka akamugarukana imbere y'abagaragu. N'ikimenyimenyi uzasoma ibira neza, ntiyabibwiye n'umugore ko agiye kumutamba. Ikibazo dufite ni ukutizera. Naho ubundi Imana yacu irashoboye, Imana yacu irashoboye. Haleluya.
nimusoma muri Yesaya 40 muzasanga Yesaya arahanuye abwira Abisirayeli ngo iyi Mana irahambaye ngo ku buryo n'amahanga iyabona nk'igitonyanga kiri mu kibindi. Nimufate namwe urutoki rukoza mu mazi, ufate icyo gitonyanga kiri ku rutoki ugite mu kibindi, ntuyo warebamo n'amaso yawe ntiwakibona, niko Imana ibona amahanga. Ibihugu byose mwumva bikomeye byirirwa bidutitiza, Imana ibibona nk'igitonyanga kiriye mu kibindi. Ndetse aravuga muri Yesaya 40 akavuga ngo ndetse ngo ibibona nk'umukungugu uri ku munzani. Murabona wa munzani w'isahani, kaga kungugu kaba kariho umuntu ahungura ati niko Imana ibona amahanga. Murumva ukuntu itaye ubwoba? Yesaya arabaza ngo ninde muri mwe wigeze afata amazi y'inyanja akayashyira ku rushyi? Aravuga ngo ariko Uwiteka arabishoboye, afata amazi y'inyanja. Ngira ngo abahanga mwize geography murabizi ko 3/4 by'isi ari amazi. Imana irayayora yose ikayashyira ku rushyi. Murumva ukuntu ihambaye? Mwayumvise ukuntu ihambaye? Aravuga ngo ninde wigeze ubona indengo yakwiza mu mukungugu wose wo kwisi? Ariko Imana ishobora, ifite indengo yayora uyu mukungugu wose wo kwisi mujya mubona, igahita ufata ikawushyira muri iyo ndengo. Imana irabishoboye. Ariko ikibazo ntabwo tuyizera. Nimwakire ihumure. Haleluya! Yemwe nimwakire ihumure. Ntabwo mubyizera ko Imana ije kuduhumure kugira ngo tuyubakire. Dukora imirimo ariko dufite iki? Ihumure. Icyambuka byumva. Ubu kubera ko ufite ibibazo ntabwo ushobora kubyumva. Hari ahantu umwe twiye dusengera, Imana iratubwira ngo ni umusore wari ufite ubukwe ariko iwabo bari abasilamu, arakizwa. Yari umugabo n'umugore w'abantu ariko bashaka gukora ubukwe. Baramwirukana mu rugo, bamubwira ati kuva ubaye umurokore ntabwo tuzongera. Umuryango wose ari abasilamu bamubwira ati ntituzana gushyingira. Ariko wakane ubukwe buzaba ku cyumweru, araduhamagara aratubwira ati nta kintu nambafite, cyakoze mfite amafaranga 700. Aravuga ati nanditse invitation rwose byaranze. Turaza turasenga iminsi 2 twari nk'abantu 5, ku wa kane turasenga. Yakoraga mu Kinamba yoza imodoka, shebuja Ibrahim ntiyabishyura. Ku wa gatanu aratubwira ati ngiye kuzenguruka mu mujyi ndebe ko ari umuntu nkwere, aramubura aragaruka. Tugisenga nimugoroba ahageze aratubwira ati nta kintu na kimwe ndabona. Ni ku wa gatanu, ubukwe ni ku cyumweru. Turasenga, Imana iratubwira ngo nimukore devi y'ibintu byose mukeneye. Nahise ninge wanditse nese mpera ku biro 50 y'umuceri w'umutanzaniya. Imana ivuze ngo mwandike, se nturi kubyumva? Turandika dusenze, iratubwira ngo hari ibyo mutanditse, ibyo mwanditse byose nzabibaha, n'ibyo mutanditse nzabibaha. Ni ku wa gatanu. Ntabwo ari Imana ya Aburahamu ndi kukubwira, ni Imana nabonye. Nanjye nkubwiye n'ibyanjye wasanga yaraje, kandi nawe ubivuze wasanga yaraje. Mureke twizere Imana ikora. Haleluya! Ku wa gatandatu mu gitondo arongera avuga ati ndazindutse ngende ntembera ndeye ko ari umuntu nkwerero. Aragaruka saa 6 nta n'igicera azanye. Ari ku wa gatandatu bukari ku cyumweru. Turasenga, dusoma ijambo rivuga ngo Mana, umupfakazi yafashe utuvuta, uriya mugore wa Obadiya yafashe utuvuta. Elisa amubwiye ati genda utire ibintu, ufata utuvuta usukemo, nurangiza ufata amavuta uyagurishe. Dufata ibintu byose, turavuga ati hano harajya ibirayi, hano harajya ibi nibi, tugenda tubifata mu byiciro tubirundaho. Dufata twa tuvuta tw'amafaranga 700 tudushyiraho, tubwira Imana ngo tuvuta dufite nuto. Dufata twa tuvuta turasenga, tubwira Imana ngo aya mafaranga 700 tutuvuta turadufashe, tudusutse mu fuka y'ibirayi. Twashakaga ibiro 100 by'ibirayi. Tugenda tubivuga turangije tugeza nka saa 9 turahaguruka tujya guhaha. Hari saa 9 ubukwe burejo, twitwaza twa tuvuta. Tugisohoka we yaratuye hirya gato, tugeze muhanda munini, dukubitana n'umugabo wayoboraga ubwo ngubu babita aba ministre b'abagabo, wayoboraga abagabo ku itorero. Atamubwira ati narinji wawe, ati nk'umuntu wakijijwe ukaza mu bagabo bene data, ati twateranye tukugenera inkunga. Ahita muha kayabo, ntababwira kari kenshi. Haleluya! Imana irashoboye, muyiramburira amaboko. Hari mu cyari cyo gihe twajya tutera intambwe, umuntu akabaza ngo hari ejo mufite ubukwe, tutiyego, akamukubita amafaranga tugakomeza.
tugeze mu gihe umuntu wese akamuha amafaranga bya bindi tukagenda duhaha tuvivura. Cyakoze senkani nkuko twari twayanditse siyo twabonye, ariko twabonye Venisenyi. Dufata ibintu byose Imana yari yatubwiye ngo tubonaho, tugenda tufata ibyo tugenda duhaha tubibonaho. Nyuma yaho tuza gusanga inkweto z'umugeni ntitwigeze tuzandika, kandi Imana yari yatubwiye ngo nibyo mutanditse nzabiba. Aza kutubwira tuzi ko mutanditse inkweto. Umugabo ahita amubwira ati ngaho genda, hari nka saa moya zirenga, ati ngaho genda ujye kuzigura. Nazo duhita tuzigura turataha. Hari mu cyaro bari bakikorera kwa kundi mujya mubona mu cyaro bikorera imitobe, ubu ngubu ntago bikibaho. Tujya kutangira imitobe mu gitondo n'amafanta. Urumva mu cyaro bakoresha imitobe n'amafanta, tubigura mu gitondo, ubukwe buraba, igitangaza kirakoreka. Ariko mbere yuko tujyayo twanyuze ku bantu abantu biwabo bari bicaye ku gasozi hejuru bareba uburyo azaseba. Babonye dusohotse nka saa 9, baravuga baraseka cyane ngo yene ngo se ngo ko mwatinze guhanda. Babwira nti ibi ni ibyanyu, ibindi byose twarabizanye kandi nta namba. Nimwizere Imana ikora, tuvuge ngo amen. Imana yakorera no mu busa. Ibyo murabyizeye? Haleluya! Imana itanga ihumure ku biryo ikorera no mu busa. Niyo mpamvu Dawidi atarebaga ubunini bwa Sawuli umuhiga, atarebaga ubunini bw'umugabo w'ingabo Abuneri mwene Neri, agahita avuga ngo sinzapfa ahubwo nzarama ntekerereza abantu imirimo n'ibitangaza igira gute ikora. Imana ishimwe. Aha rero niho Salomo yakuye ihumure kuri Sahita, avuga ati noneho nkwiriye kubakira Imana inzu. Aravuga ngo nkwiriye kuyubakira, ariko byari bizatewe n'ibyo. Hari ibintu rero bitera Imana gukora. Mbere yuko nkomeza kuri rya jambo, iyo witanze ukarekura, Imana yacu nayo irakora. Abarokore ntago bajya bakunda ibyo byigisho, mwihangane mbibabwire, nge ntago ni pasiteri. Muzasome igitabo cya 2 cy'Abami 18. Uhereye ku murongo wa mbere havuga umugore w'umushunemukazi. Haravuga ngo nuko umwami ahamagara Gihazi ngo amutekereze ibyo Elisa yakoze. Gihazi yahise atangira guha umwami amakuru ati twagiye mu rugo rw'umugore w'umushunemukazi, aduha ibiryo turarya turahaga, atwubakira inzu hejuru ku nzu ye turahaba, tukajya tuva mu nzu ye tukajya kuvuga ubutumwa. Bukeye Elisa arabaza ngo niki kibura haba, ati umwana w'umuhungu aramumuha, arangije umwana yaje gupfa, Elisa amurambara harazuka. Umwami yumva ni ibintu by'ibitangaza. Anambwira ati Elisa yazuye umuntu. Anambwira ati Gihazi yaravuze ko baramakuru, ati yaramuzuye rwose. Igihe bakiri muri ibyo, uyu Elisa, uyu mugore w'umushinemu yari yaramubwiye ati dore igihugu kigiye gutera inzara, suhuka ujye mu Afurisiya uzamarayo imyaka 7, uzagaruka imyaka 7 irangiye uzajye wagaruka, kuko ari bw'inzara izabishize mu gihugu. Igihe Elisa yarapfuye atagihari, Gihazi ari kubara ayo makuru, wa mugore barinjiye na wa mwana Elisa yazuye. Ahita amubaza ngo ahita Gihazi ahita avuga ati dore mwami, amata byaye amavuta rwose, dore wa mugore n'umwana Elisa yazuye. Ahita amubaza ngo ibyo bintu nibyo koko? Amutekereza ukuntu kose yagaburiye umukozi w'Imana, n'uburyo yabubakiye inzu, n'uburyo yamuhaye umwana akaza no gupfa akamuzura. Ahita amubwira ngo ibyo nibyo byatumye, ibyo bintu nibyo byatumye ubona umwana. Ati cyane. Biravuga ngo amuha umutware h'umuhesa, aramubwira ngo genda umugarurire ibintu byose bamutwaye n'ibyo basaruye mu mirima y'imyaka 7 yose. Nawe fata ari wowe uri kuburi muri iyo sambu. Ibishyimbo byose wenda niba ari byo bahingaga simbizi, n'ingano bahingaga, iby'imyaka 7 byose barabimugaruriye. Uwo mugore arongera yicara mu gikingi cyaratimaza, kubera ko yakoreye iki? Imana. Iyo wakoreye Imana, Imana iriyerekana. Upfa kuba ufite gukiranuka no kwizera nako gufite imirimo. Haleluya. Aha narindimo babwira kuri Aburahamu mwumvise uburyo yamubwiye. Yaramubwiye ngo ngere umuhungu wanjye turabagarukaho. Ageze hirya bari kuzamuka umusozi, umuhungu yaramuwaje ngo data, ushobora kuba umaze gusaza ntubura kumenya uko igitambo gikorwa. Aramubwira ngo ndabona inkwi, ndabona n'umuriro, ndetse n'inkota irahari, ariko si umwana w'intama wo gutamba arihe. Iki kintu cyari gukora Aburahamu ku mutima agahita bivamo, ariko umva kwizera kwa Aburahamu. Yaramubwiye ngo mwana wanjye twigendere, Uwiteka ari bwishakira igitambo. Haleluya. Bagerayo afata umwana waramuzirika, abizi neza ko ari ikinege, abizi neza ko ari umwana wo mu myaka 100, ariko Aburahamu ntigeze aterwa ubwoba no kubona ibyo bintu bikomeye. Aramuzirika, agiye kumukerera, Uwiteka yishakira igitambo. Imana elostasi ni mai. Imana ikeneye ko twizera kugera mu rwego twumva mu isi tutakihagaze.
tukizera iby'amaso yacu atareba. Niyo mpamvu baririmbyi babiturimbiye Pawulo yandikiye abakorera bagiraga impamvu twe tudacogora nubwo umuntu w'inyuma ari gusaza duhita duhindukiza amaso yacu ntiturebe kubigaragara tukareba kubitagaragara, kuko bitagaragara ni ibya none n'iteka ryose, ariko ibigaragara ni iby'akanya ka none. Kuko nujya kureba kubigaragara urabona uburwayi, ariko nureba kubitagaragara uraza gusanga hari ijambo rivuga nk'imvizi za buruyenzi. Uhanga amaso ibitagaragara, kuko ibigaragara birakwica. Ibigaragara uraza kubona uturanye n'umurozi yaraguhitana rwose. Nuhanga amaso ibigaragara urareba impanuka, nuhanga amaso ibigaragara urareba inzara, ariko nuhanga amaso ibitagaragara urasanga hari ijambo rivuga ngo nzakugaburira mu gihe bizaba bikomeye. Ibyo aba ari byo uhanga amaso, aho guhanga amaso biguteye bikugerageza. Twizere Imana ikora, tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen, haleluya. Uyu mutware w'abasirikare twasomye, Bibiliya ivuga ko yari umutware ndetse ukomeye ufite n'amayisikoti. Ntabwo birayigeze ivuga ipeta rye, wenda icyo gihe bishobora kuba bitari bihari, ariko yari afite amayisikoti. Ariko ngo aza kugira umugaragu urwaye cyane yenda gupfa. Umva ikintu cyabaye, ndagira ngo munkurikire. Kwizera gufite imirimo ku Imana ikora, mugende mubyumva. Ahita abwira abigishwa ba Yesu, arababwira ati mwamunyingingiye Yesu akaza akankiriza umugaragu wanjye wenda gupfa. Bahagurutse bageze imbere ya Yesu, wumva ibintu bitwaje kugira ngo Yesu amwumve, kuko uyu mugabo yari umunyamahanga. Kandi mwibuke Yesu akiri mu isi, iriya myaka 3 yahabaye, yari umwami w'Abayuda, yari ataraba umwami w'isi yose. Yabaye umwami w'isi yose igihe yaramburaga amaboko akavuga ngo byose bigize gute, birarangiye. Ariko mbere yari akiri umwami w'Abayuda. Bagiye bamuhendahenda, baravuga ati turamubwiza iki? Bagenda bitwaje imirimo y'uwo mutware, baramubwira ngo yizeye ko bishoboye, ariko ni umuntu ukwiriye kugirirwa utyo. Icya kabiri, nubwo atari umuyuda ariko akunda ubwoko bw'Abayuda. Si umurokore, ntakijijwe, ariko ubona dukunda. Icya gatatu, babwira Yesu ngo ni sinagogi urimo uvugiramo ubutumwa, ni wowe wayitwubakiye. Yesu acumva imirimo y'uwo mugabo, yahise afata inzira ajyayo. Uyu mugabo Yesu akimwegera yenda kugera iwe, yahise agira n'ukundi kwizera kumuhindura icyaremwe gishya. Ahita atangira kwibonamo ibyaha, atuma abagaragu be ngo nimugende mubwira ngo ntiyirirwa aza, namaze kumenya ko nanduye kandi nanjye sinahangara kujya kumureba, ahubwo nimumubwira hageze ategetse umugaragu wanjye aratsira. Haleluya. Ngo Yesu byaramurenze. Ndabereka undi muntu wari ufite kwizera ariko kudafite imirimo. Muzasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Matayo yanditse 15:21. Bibiliya ivuga ko yari umugore w'umunyakananikazi. Uyu mugore yari afite kwizera nawe kumuhesha ko Yesu yamukorera ibitangaza. Ariko amugezeho aramubwira ngo mwami ntabara umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. Ndagira mu byumve neza, muzaza kwasoma muharebe. Aba bigishwa binginze Yesu ngo ajye gutabara umugaragu w'uwo mutware, ni nabo basanze Yesu baramubwira bati uyu mugore arimo aradusakuriza, mwirukane. Bamwe binginze Yesu bakamubwira bati uyu muntu ni umuntu ukwiriye kugirirwa utyo, nibo basanze Yesu baranamubwira bati uyu mugore aratumena umutwe, kuko uyu mugore yari afite kwizera ariko kudafite imirimo. Babwira Yesu bati mwirukane. Yesu aranahindukira aramubwira ngo uve wa mugore we, simwe mwanzanye, ahubwo naje kureba intama za Isirayeli zazimiye. Uyu mugore yahise aza arapfukama aramubwira ati mutware ntabara. Yesu arahindukira arongera aramureba aramubwira ngo uve wa mugore we, sinshobora gufata ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Tekereza nawe byumve. Uwa mbere bamubwiye bati n'umuntu ukwiriye kugira gutyo, isinagogi yacu niyo twubakiye. Yesu yahise azinga ibitabo bye yararimo bivamo ajyayo, ndetse anamubwira ari mu nzira, aramubwira ngo ntiwirirwe uza, ahubwo tegekera aho ugeze umugaragu wanjye arakira. Uwa kabiri bamubwiye bati, nabo bose bari abanyamahanga. Uwa kabiri bamubwiye bati mwirukane, nawe arahindukira aramubwira ngo erega wa mugore w'ibyo kurya by'abana sinabihimbwa.
uyu mugore yari afite kwizera kwinshi, yahise aza apfukama imbere ya Yesu aramubwira ngo ndemera ko ndimbwa, ariko basi mu buvungukirwa buvuye ku meza y'abana, basi imbwa zigaburira ubuvungukirwa. Yesu byaramurenze, ahita amubwira ngo kwizera kwawe ni kwinshi, umukobwa wawe nakire, ngo ahita bimubera uko ashaka. Ariko mwumva ukuntu uyu mugore yahatirije. Iyaba ari umuntu w'umunyantege nke, nta nubwo aba yarageze kuri etape ya nyuma. Yarafite kwizera kudafite imirimo. Haleluya, haleluya. Hari ikintu gitera Imana gukora, ku Imana yo ntiyigeze ibihagarika. Nta na rimwe Imana izigera ibihagarika. Muzasome Yohana yabwiye Yesu, Yohana umubatiza yamaze kumenya ko bagiye kumuca igihanga, ahita atuma intumwa ntimugere mumubarize ngo niwe cyangwa dutegereze undi. Yesu mugira ngo yigeze abwira intumwa za Yohana ngo ndiwe? Yabwiye intumwa za Yohana ati nimwicaro, baricara, ahumura impumyi, akiza n'ibirema biragenda. Ahita babwira ngo nimugende mubwire Yohana ibyo mwabonye n'ibyo mwumvise, mumubwire ngo kandi hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha. Ibyo Yesu yaravuze byari bivuze iki? Kuba Yohana bagiye kumuca igihanga ntibibujije ko hari impumyi iri mu mashimwe. Kuba bagiye kugutereza cyamunara no kuba barayigutereje ntibikuye ko ari uwo basinyinguzanya uyu munsi. Imana iri mu kazi. Kuba utarashingirwa ntibikuyeho ko kuwa gatandatu ubukwe buzaba. Se murumva Imana itari gukora? Nese ubu nta bantu bazashyingirwa kuwa gatandatu abandi bafite 40. Hari n'uzashyingirwa afite 21. Hari n'abari kongeresha imyaka babonye fiancé bagifite 19. Se murumva Imana itari gukora? Tuvuge ngo amen. Haleluya, haleluya. Ikibazo ni ikibazo dufite ni ukutizera. Ni mu bigenzura muraza gusanga ikibazo dusigaranye ni ukutizera. Ko Imana yacu yo ntabwo yigeze ihagarara na rimwe. Kandi umuririmbyi yaravuze ngo byose bikora mu rukundo. Yavuze 171 yaravuze ngo ibyishimo byacu n'ibyago byacu byose biva mu rukundo rw'umucunguzi. Kicyo cyo mutacyemeza, icyo cyo ntabwo mucyemeye. Ariko ntimukagire umwuka nk'umugore wayo. Umugore wa Yobu ni wari ufite umwuka wo kwakira ibyiza mu kaboko k'Uwiteka gusa. Uwo ni umwuka w'umugore wa Yobu. Uwo mwuka nawe wigeze utera Yobu aravuga ngo ikera narakubonaga ndakubura, ngo nubu none narankubuze, ngo wakunyereka aho uri. Atangira kwivuga 38 muzasoma ijambo yamaje. Yesu avuga ngo uwo ninde ufite amagambo atari mu ubwenge kandi ari yo muteje ibishuti. Ariko yaje avuga ngo uwo ninde uri kuvuga amagambo atari mu ubwenge. Iramaze ngo mbese ndemisi n'ijuru wari imubaza ibibazo yo barazengera tumutwe. Imana yakira hambaye. Haleluya. Nta nubwo ishaka ko tuyizera kubera kawunga yatugaburiye ngo tugiye twiriva turi Imana y'ibiryo. Ubwo bitagaburiye ntiyaba ari Imana. Ariko nujya kugenzura uzasanga nibitaguhaye akawunga yaguhaye umwambaro. Nibitaguhaye umwambaro uracyafite umusatsi ku mutwe. Ubu hari abantu bari kunywa ibinini bya kanseri umusatsi warashize. Ubwo ntiwayiramburira amaboko. Hari abantu banywa ibinini bya kanseri umusatsi urashira neza n'ubwoya bwo ku mubiri ukabavaho. None uraryama ugasinzira. Uretse uvuga ngo Imana ntikora, uragira Imana izakora iki? Haleluya. Nujya kugenzura kandi urasanga nawe nubwo waba uyirwaye ntiwapfuye kubera icyo ubundi utapfuye. Kuki utapfuye? Ese ubu iyi muvuma twirirwa dukora akaguru kamwe kajya imbere kandi kajya inyuma, Imana ibihagaritse bizazendute? Mu bitekerezo namwe ukuntu mwemeze, uri muri douche ntavemo, wari uri mu modoka ntasohokemo, uri mu toilette agaheramo, muri muntu wese agaheraho ari, byagenda bite? Mwaretse tukizera, tugahagarara mu kwizera gufatika, tukaremesha ibyacu. Tuvuge ngo amen. Kibazo dufite ni ukutizera. Ese uku turi kuvuga twese ubu kutwica duhise tubibiraga byagenda ute? Muhise mugira ubwoba, iminwa mutangiye mwifatanya muti byawe bibaye. Mwaretse tukizera Imana. Haleluya. Tukizera ya Imana ishobora kurema ibintu bidafatika mu bifatika. Ikibazo iyo tugiye kubara Imana yikubwiye ngo nzakugirira neza, nzakugirira gutya na gutya, uhita ubibara ugahita nta muryango ngira, nta banko, nta bashangazi ngira, ngewe singira musaza wanjye, ugahita ubibara mu bantu bazagutabara ko wakagombye gutabarwa nabo. Ariko igihe cyose ukirebera Imana mu bantu, Imana ntizaza. Mu bintu yanga ikigirwamana. Kandi abantu benshi babisenga batabizi. Hari n'umuntu uvuga ati umugabo wanjye atabayeho sinabaho. Ako kanya warangije gusenga ibigirwamana. Akazi kadahari sinabaho. Imana
Kera najyaga mbwira madamu nkamubwira nti urabona rwe byose tugiye dusenga, twagiraga amasengesho y'iminsi 2 yo mu rugo ahoraho mu kwezi, nkamubwira nti dusenze twicaye twese ntitwarya, ngewe ndajya nsenga ngenda, ariko twicaye amezi 2 muri corona. Nese nitwicaye mwe ntabwo mwayicaye se? Ineza y'Imana ntayo mwabonye? Mwamfashe tukayirambura amaboko bikadutera kwizera. Haleluya. Uyu mugabo yahise abwira Yesu ngo tegeka umugaragu wanjye aragira gute? Arakira. Ngo kandi ijambo rya Yesu ako kanya ryahise riba itegeko ku buryo ngo akihindukirira abantu akababwira ati nabera sindabona kwizera kungana gutya habe no mu Isirayeli. Ngo ako kanya uwo mugaragu yahise akira kubera kwizera kuba bimubwiye. Ambwira ati we tegeka gusa nanjye mfite abantu ntwara. Hari n'uwo mbwira ngo niyicara akicara, hari n'uwo mbwira ngo akora iki akagikora, kanswe wowe uri umwami. Ngo ako kanya byahise bigenda gutyo. Imana ishimwe. Umva handi twasomye Abisirayeli bigeze bagira abanzi bitwa Abasiriya cyane, ngo bakajya bagambira kubatera, ariko mu Isirayeli harimo umuhanuzi ukomeye witwa Elisa. Akajya yerekwa aho ibitero bizabera, agatuma umwami akamubwira ati ntujye bunaka baraza kugutererayo. Umwami yabigenzura koko agasanga nibyo. Ngo Abasiriya baza kwibaza ngo ariko ko tuba twabivugiye ku murere ninde muntu ujye utuvamo. Abagaragu baramubwira ati ntawe, ahubwo mu Isirayeli harimo umuhanuzi ukomeye werekwa n'ibintu twavugiye byo mu burere. Ahita amubwira ati noneho mushaca ahantu ari aba ari we dutera, aba ari we twicaho kugira dutera Abisirayeli. Ngo baramubwira batatuye ku musozi Dotani, umusozi barawugota. Elisa asohotse na Gihazi basanga umusozi wawugose. Gihazi aramubwira ati mwami, aramubwira ati dore twagoswe, igihugu cyose kiragoswe. Elisa itabwira Imana ngo humura Gihazi areba amaso y'ingabo zitugose. Ngo Gihazi agihumuka asanga Elisa agoswe n'amagare n'amafarashi noneho by'umuriro. Imana ishimwe. Ngo ahita ahumizonga abamaso arazijyana zigeza mu murwa. Abwira umwami ati ntubice ahubwo bagaburira ubohereze ubahe gasopu ntibazongere guhangara igihugu cya Isirayeli. Mu Isirayeli harimo Imana. Ngo barataha bageze iwabo babwira umwami bati ntituzasubirayo. Umwami yahise avuga ati noneho reka mbereke ikintu tugiye gukora. Mugote uwo murwa witwa Samariya, ntimuzagira umuntu mwica, ntimuzagira uwo mukoraho, tubagote umurwa bawukinge, tuzana ibintu byose tuzarya imyaka yose, tuzana amafu, tuzana ibintu byose turunde aho hafi aho, tuzabirya imyaka yose, bazicwe n'inzara bahere ku wa mbere bazarinde barangira bishwe n'inzara nta n'umwe urokotse. Ibyo barabigambira babigeraho. Abisirayeli barya ibintu byose byari mu nzu birashira, barya amatungo ararangira. Abisirayeli barya ibishyimbo n'imyaka bahingaga birera birashira. Noneho ntibongera no kuva mu murwa ngo bajye gushaka akazi. Ibintu biragenda birashira, batangira kugura amahurunguru y'inuma nayo ararangira, batangira kugura ibihanga birashira by'indogobe nabyo birarangira. Bageraho umugore yumvikana na mugenzi arabwira ati turapfuye, aho kugira dushira dufite abana reka turye umwana wanjye, nitumara kumurya ejo tuzarya uwawe. Barabyumvikana, umwana baramubaga baramuteka baramurya baramumara. Murumva ukuntu byari birenze. Niba kubwira ko umugore yari umwana ntukabifata nk'ibintu byoroshye, yari inzara iteye ubwoba. Umugore wagiye kubise, iyo bakivuga umugabo nibura umugabo ashobora kumurya, ariko umugore byari ibintu biteye ubwoba. Ariko nibyo biteye ubwoba Imana yacu igize gute? Irabishoboye. Haleluya. Ngo baramurya baramurangiza. Mu gitondo arazinduka arambwira ati zana wa mwana wawe nawe tumurye. Undi arabwira tushirwe yishirwe, ariko ntago zari impuwe ahubwo inyama zawo undi zari zikimurimo. Undi arabwira ati ndakurega ibwami. Niho baregaga icyo gihe, nta muntu waregaga mu isibo. Bageze ibwami abwira umwami ati ndengera. Umwami ati ndakureba ibyo kukurengera. Umwami akajya agira ngo baje kumusaba ibiryo. Arabwira ati ndengera ibintu byakomeye. Ati nibiki? Arabwira ati ejo nari mfite umwana wanjye w'umuhungu. Bibiliya yera ifite ubusobanuro ivuga ko uwo mwana yari mu kigero cy'imyaka 8. Yari umuhungu w'imyaka 8. Reba umuhungu w'imyaka 8 nawe ufite, urebe kumubaga mukamurya. Byari bikomeye. Aramubwira ati nari mfite umwana wanjye, ariko uyu mugore ejo twaramusangiye, twaramuriye twembi turamumara, none twumvikanye ko uyu munsi turyowe, none ngiye nsanga we yawuhishe. Ngo umwami byaramurenze. Bibiliya ivuga ko ngo nawe yari yambaye ibigunira yicisha bugufi bari gusenga Imana, ariko kuko yari umwami yari yarengejeho ikanzu y'ibwami, ngo yahise afata umwambaro w'ikanzu y'ubwami arawushishimura
kubera kumurenga ngo akiwushishimira abantu barebye muri shishimire by'imyenda basanga umwami nawe yambaye ibigunira bisobanura ngo igihugu cyacitse umugongo. Umwami yahise atakwizera ko kanya nkuko nawe waguta, ahita yohereza abagaragara ngo nimugende mufate Elisa mumwice, mumubwire ngo ko ari we muhanuzi usigaye, iyo mana aracyayiringiye iki kandi ariyo yatugeze gutya kugeza aho umugore ari umwana w'imyaka 8. Nimusoma muzasanga abahanuzi bari bari kurya inkono yivuga imboga nazo izo bari batetse. Umwana w'umuhanuzi umwe yaragiye asoroma umutangara ziroga. Ibyago byari byacitse umugongo kugeza n'abahanuzi bari imboga ziroze. Ariko Imana yacu irashoboye, tuvuge ngo amen. Ngo abaje kwica Elisa bageze hafi, Elisa arababwira ati dore wa mwana w'umwicanya anyohereje abo kunyica. Bagisikaho ku marembo umwuka w'ubuhanuzi umanukira muri Elisa, arahanura arababwira ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka, namwe nimwumve. Arababwira ngo ejo nk'iki gihe halasita mola sambo taileweze motakisima. Icyamuka byumva nk'ubuhanuzi bwawe, Imana ifite ubundi buryo. Ngira umuntu mwicaranye ngo humura, Imana ifite ubundi buryo. Arababwira ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu y'ingenzi zagurwa shekeri imwe, n'indengo ebyiri za sayiri zizagurwa shekeri imwe. Nasomye Bibiliya yari ifite ubusobanuro, irambwira ngo Elisa yarafashe igiciro cyari kiriho mbere, inzara itaratera kigabanya kabiri. Bivuze ngo ubu wenda n'ibiciro cy'ubugari kiri kugura 500, bigeze aho umugore arya umwana na miliyoni cyayigura. Elisa yarahanuye ngo ejo kizagura 2.5, ejo ku marembo y'i Samariya. Mutwara umwami yegamiraga arambwira turi mu miteto ntabyuzi, umugore yari umwana. Wowe ibintu urimo ntabyuzi, umugore yari umwana w'imyaka 8. Aramubwira ngo ari kubyuha n'uyu urabizi, umugore uzi ko yari umwana. Urumva ibyawe byari byagera aho ngaho ku buryo utakwizera kugeza naho ubona ko Imana itabishoboye. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yakizura n'ibyapfuye. Yesu yageze kwa Lazaro baramubwira bati Lazaro ntiyazuka, uyu ni umunsi wa 4 yaranutse. Ati mukure gitere, bati ni umunsi, baramibusobanurira baramubwira ati umuntu yamaze iminsi naba yaturitse nta mubiri abagifite. Yesu ati nimukureho bataranuka, umuntu uko ntuwukira. Ariko Yesu areba mu mva asanga umuntu yapfuye bafitanye ubushuti. Naho wagera mu kigeragezo gikomeye ujye ukimanukanamo na Yesu, ku buryo Yesu azahamagara ukamwumva amazina, ukumva ijwi rye, ukamenya uko yitwa, ukamenya n'uwo ari we. Yaravuze ngo Lazaro, ako kanya Lazaro ahita yumva amajwi y'inshuti, yahita yinyagambura mu myenda. Abayuda bati karabaye bikubita hasi bamye bati niwe Mana. Yesu ati nimumuhambure kandi mumugaburire yakuzuye aguha n'ibiryo. Tumuhe icyubahiro yo kabza. Ntago ibintu byari byakomera kugeza aho dutakwizera, kugera aho dutakwizera tukabona ko Imana yacu idashoboye. Imana yacu iracyashoboye. Yahise amubwira ngo ibyo urimo ni imiteto, umugore yari umwana. Aramubwira ngo urumva naho Uwiteka yakingura amadirishya, ibyo urumva byabaho? Tekereza, afata Imana ayikinguza amadirishya yo mu ijuru mu gihe biri tubwira ko ifumba turi igipfunsi kimwe igahaza kwifuza by'ibintu byose biri mu isi. We ahita avuga ngo naho yakingura amadirishya bene ibyo ntibyabaho. Ahita amubwira ngo wowe udafite kwizera uzabirebesha amaso ariko ntuzabiryaho. Hari umuvugabutumwa w'Icyangugu, n'ubu ni umuvugabutumwa yaciye ahantu muri 93 abantu bari gusenga. Ubu ni umusaza mukuru, ariko icyo gihe ntago yarakijijwe. Yumva abantu Imana ikubwira tumve bana banje hagiye kuba ibintu bikomeye cyane. Imana irababwira ngo hazameneka amaso menshi, ariko ihita ibabwira ngo mwebwe turi kuvugana nzabarinda. Ihita ivuga ngo nawe matwa byumva nzakurinda. Yarahanyuze agiye kwahira, bagiye kumwica muri zone zida, atavuga ati Mana y'abarokore wavuze ko nawe matwi
abyumva uzayarinde. Nicyo cyamurokoye, yizeye Imana ikora. Nubajya agenda bitanga ubuhamya akavuga ati numvise Imana y'abarokore imbonye indokoye impita nkizwa. Yasavuga ngo Imana y'abarokore natambutse uvuga, uravuga ngo nawe matwa byumva nzakurinda. Yizera iryo gusa, bagiye kumutera imihoro baramubura basanga aranyereye, kubera yizeye Imana yagize gute, yavuze. Ntago ikibazo ari ubunini n'ibintu dufite, ahubwo dufite ijambo rya hano. Muzasome mu Baroma ibice 3. Paulo yaranditse arababwira ngo abwira Baroma bwari itorero byari idini rikambivuge gutyo, ryari idini rikomeye ry'isirimu basenga biri VIP. Paulo arabandikira ati Baroma nubwo mwigira gutyo hari ubwoko bubarusha gukomera. Abaroma barikanze batiye, barambwira ati mwitonda abayuda babarusha mu buryo bwose, nta gihugu bafite, nta n'ibiryo bafite, ariko bagendana ibintu byafuswe n'Imana. Ntago bagira ibiryo ariko bafite nzakugaburira, aho bageze hose barabarurira, kuko bagendana ibintu byavuzwe n'Imana. Mwakizeye Imana yavuze. Haleluya! Mwakizeye Imana yavuze. Nkatwo twari dutuye yaratubwiye ati mujyi Kigali niho muzari ibiryo byiza duhita dutega. Siko yari ivuze. Urumva ikibazo cy'ibiryo twari ikibazo dufite, kandi yaravuze ko tuzabirira ino. urumva ni ukwibwiriza nawe wajya utubona ukabiduha, kuko ni ijambo ryahanuwe. Sinzi niba murimo mubyumva. Mwakizeye Imana ivuze. Anambwira ngo niyo urumva bishoboka ko naho yakingura amadirishya yo mu ijuru bene ibyo byabaho. Ejo mu gitondo ikiro cy'ibugari cyari kiri kugura miliyoni, ukavuga ngo ejo kizagura 25. Elisa ahita amubwira ati wowe udafite kwizera, wowe uzabireba ariko ntabwo uzabiryaho. Basi ni munapinga muzaceceke, murashaka kubirebesha amaso ntimubirye. Haleluya! Ngo bwaracereka mbabwira uburyo Imana yakoresheje. Imana ifite ubundi buryo. Mu gitondo rero umurwa mbere yuko wawukinga harimo ababembe 4. Ababembe mu Isiraheli hari harateye, ntabwo ari muri Isiraheli gusa, mu isi hari harateye indwara y'ibibembe. Kugira ngo utanduza abandi wambaraga sifure mu ijosi, ukambara n'inzogera ku maguru. Iyo waba ugiye guca ahantu wagendaga ubikubita kugira ngo uwo mugiye guhura ntimuhure, ashaka ahandi aca, kuko iyo mwanduzaga byabaga birangiye, yari indwara idakira. Rero mbere yuko umurwa bawukinga harimo ababembe. Ibibembe byabaga ari indwara mbi, byakuragamo inzara hano hejuru ku maso hakanogoka, ibihera umubiri wose, amaguru amanagashiraho hagasigara bwa buntu butagira amano. Urumva ni wabaga afite inzogera yagendaga kubita ubwo buguru butagira amano. Mbere yuko umurwa bawukinga ro hari ababembe 4 babajugunya inyuma y'umurwa, bavuga ati n'ubundi mwe muri babembe, bafata umurwa barawukinga. Muri iryo joro Elisa yahanuye abembe ngo Imana bari bifata abo bantu batagira amano irabakoresha. Murumva Imana idafite uburyo bwinshi? Urumva Imana izakuburira umubembe nawe? Imana yakuburira umubembe yakoresha? Urumva bishoboka? Haleluya! Muzasoma igitabo cya 2 cy'Abami ibice 14, murebe ibintu Imana yavuze. Ubundi ikikenewe nuko twe twizera imvugo y'Imana. Imana yaravuze. Elisa murabizi ko yahawe ubwikube 2 bw'umwuka wa Eliya. Yagombaga gupfa akoze ibitangaza 14, apfa akoze 13, hasigara kimwe. Banga kumwandika mu bahanuzi. Abantu b'Imowabu abantu kwa Nafutali, umuryango w'Abanafutali bajyaga bahinga bino ab'Imowabu bagasarura, bakaza bagasenga Uwiteka ati nzabakorera imirimo n'ibitangaza. Bukeye kugira ngo Uwiteka bikore, umva ikintu yakoze. Yafashe umuntu wo muryango wo kwa Banafutali, mu mugoroba hapfa umuntu. Umva ukuntu Imana iteye ubwoba. Muzabisoma mu gitabo cya 2 cy'Abami ibice 14. Hapfuye umuntu, mu gitondo bagiye kumushyingura, bikanga igitero cy'Abamowabu n'ubundi bari baje gusarura imyaka yabo ngo bicaye nkariya n'ibitebo n'imifuka. Noneho bababonye kubera ukuntu bari barabahabuye, bari bageze hafi y'igituro cya Elisa, bafata wa muntu bamunagamo, bariruka. Noneho igitangaza cya 14 Elisa gikora ari mu mva. Amagufa ya Elisa niyo yakoze igitangaza cya 14, ibyo yahanuye babigize gute, birasohoye. Wice kiba kirarangiye. Wa muntu azutse, mwizera Imana yavuze. Muri Aziya bagiye gushyingura umuntu, bafata baramwoza, bagafata kenda kiniro bakakamukenyeza, bagafata umushumi bakawushyira aha, n'undi munda n'undi ku maguru. N'abasilamu niko bashyingura. Wa muntu yazutse yambaye ka kenda kabapfu, arangiza agakuraho akambara neza. Urumva abandi bamutwaye barirutse, arava mu mva ahagarara hejuru y'imva. Afase niki cyambaye, urumva nk'umuntu uzutse. Arangiza arebye gutya abona igitero cy'Abamowabu benshi bicaye barindiriye ku mugoroba ube ngo baze
gusarura ibintu by'Abisirayeli, kandi Abisirayeli bavuganye n'iki? N'Imana. Nimwizere Imana ivuga. Imana ifite uburyo bwinshi cyane bwo gukora. Haleluya. Noneho ngo arangije ahita avuga ati ariko reka negere bariya abantu mbabaza ibyambayeho. Aza yambaye akenda k'abapfu, urumva yambaye akaniro, barakazi n'abantu babana. Amubabona Abamoni ni ibihugu bituranye na Isirayeli, ibihugu byo majyaruguru byo byateraga Isirayeli mu majyaruguru, barazwi bose, barabizi uburyo bashingura. Ngo ahingutse we nk'umuntu uzutse ntabwo yamenye ko abantu ari Abamowabu, ahubwo ahingutse baramurebye bona akambaye akenda k'abapfu. Umwe ati ni umuzimu. Noneho bahita bafata bya bitebo. Imana yari yabwiye Abisirayeli ko igiye kubatabara Abamowabu ntibazongera kubasarurira imyaka. Bafata bya bitebo n'imifuka bariruka ati yemwe ni mu ndindi, abandi ati duhunga umuzimu. Imana ihita ifata amatwi y'Abamowabu iyumvisha ko abazimu bose bazikutse. Bariruka bati duhunga umuzimu, bati ni mu ndindi, ati duhunga umuzimu. Bariruka. Bibiliya ifite ubusobanuro ivuga ko birutse imisozi 3. Akivuga ati ni mu ndindi, ngo bageze ku musozi wa 3 agarura ubwenge, aracyambaye akenda k'abapfu, arataha. Abarazutse. Abamowabu bakomeje kwiruka. Ngo hashize imyaka 40 batongeye gutera igihugu cya Isirayeli. Imana yakoresheje umuzimu. Imana yakoresheje umuzimu. Urumva nta muzimu yakoresha iwawe ugize ubwoba, we niwumva umuzimu urahita wiruka. Imana ikoresha n'umuzimu. Mu kabati k'ubutabazi bw'Imana haracyarimo byinshi itarakoresha. Haleluya. Reka mbereke ibindi uraza gusanga nawe hari utwo yakoresheje. Mose yarayibajije ati se ko ngiye kwa Farawo, Farawo nabyumva bizagenda utazabwirwa n'iki? Ati ufite iki? Ati ufite inkoni. Ati shyira hasi hinduka inzoka. Mwarabisomye namwe? Ihindutse inzoka nubwo ati itora hinduka inkoni. Ati genda kwa Farawo bizemeza. Ageze kwa Farawo yararambise. Farawo ati yo tuntu toto rwose. Ahagurutsa abakonikoni. Bibiliya yari ifite ubusobanuro ivuga ko ngo bari mu kintu kimeze nka stade, tubigereranye na hano. Ngo Mose yarambitse inkoni, umukonikoni nawe akaza akarambika ihinduka inzoka, bose bagati bu bagakobera Mose cyarimwe. Ntago baziye rimwe, hazaga umwe. Noneho Mose byaramurenze, kumva Imana ifite uburyo. Imana, reka mbabwire ikintu cyatumye Imana yemera. Ukibaza byari biyinaniye gufata inkoni z'Abanyegiputa ikazihagarika ntizihinduka inzoka? We icyo kintu n'icyo kibaza. Reka mbasobanurire impamvu uburyo bw'Imana buteye ubwo. Twizere Imana twavuganye, tugendere ku cyo yavuze. Umuririmbyi yaravuze ngo nahisi yavaho n'ijuru rikavaho, uwizera azabona amasezerano. Ese ubwo wayabonera he? Wayabona Imana yarema undi mubumbe, yafata n'abizera ikabakura mu isi ikabajyana muri Marisi igashyiraho oxygene, ariko uwizera akabona iki? Amasezerano. Mumbwire ngo Imana ifite ubundi buryo. Ongera umuhanurire. Haleluya. Abanyegiputa bafataga Abisirayeli ku manywa bakabarindisha uburetwa. Urimo murabyumva? Nijoro bafataga uburozi bwabaga mu nkoni zabo, akaba ari bwo barindisha Abisirayeli kugira ngo badataha. Noneho Imana irebye muri plani yayo ibona Abisirayeli batazashingura ikirenge mu Egiputa kandi uburozi bugihari. Yemera ko inkoni zisa, yemera ko iya Mose iza n'izabo zikagira gute? Zikaza. Wowe impamvu uri kubona ibintu bitaremera, hari ibintu Imana iri kubanza gukusanya, wajya ubireba ukabona mumeze kimwe, ariko si kimwe. Hari ibintu Imana yavuze. Sone mota siri widima Tyler so de motrai. Muri gucuruza kimwe ariko si kimwe. Ntabwo ari kimwe. Muri kurangura hamwe ariko si kimwe. Impamvu uri kubona ibintu biri kuzama inkoni ziracyasa. Iya Mose niyo Umunyegiputa zirakigaragura hamwe. Ariko tuza Imana irashaka gukusanya ubwo burozi buri mu nkoni zo mu Egiputa. Ngo Mose yarumiwe, aravuga ati ariko Uwiteka ubikora ute? Ubundi ukora ute? Umuririmbyi yaravuze ngo sinzi uko ubigenza. Ntago mbizi, sinzi uko ubigenza, ariko kubikora biratangaje. Mwakizeye Imana ivuga. Imana ifite ubundi buryo.
Mose yatunguwe no kubona ya nkoni ye ikusanyije twa tuyoka twose iratumira. Mose yatoye bo barazibura, barazishaka barazibura. Imana ibifashe bwa buruzi bwose bwari mu nkoni zo mu Egiputa bushyira mu nkoni ya Mose. Reka mbere cy'ahantu baburiye ubwenge neza bakabona ko Imana ishoboye. Nimusoma ngo bigeze ku gitangaza cya gatatu, Imana ibwira Mose ngo hereza Aroni iyo nkoni, agenda yikubita umukungugu wo mu Egiputa uhinduka inda. Bibiliya ntagatifu ivuga ko wahindutse imibu. Barangize ngo baragenda, Mose yegera wa mukungugu ukubita inkoni uhinduka inda. Ako kanya Farawo abwira Abanyegiputa, ariko nimugende namwe sha, gende namwe mukubite mumwereke ko tufite natwe Imana zishoboye. Kubera ko bari bafashe izindi nkoni zitari za zindi, barakubise biranga. Bigira gute? Biranga. Igihe kirageze ijambo Imana yavuze rigashora kuri wowe, Abanyegiputa bagakubita bikanga. Impamvu uri kubona bicemera, inzoka ziracyasa. Taye wasi modesta hanida kiza mailo asiridra. Biracyari gusa, inkoni yawe irasa niyo Umunyegiputa. Nicyo kibazo dufite. Ariko ihangane gato, ihangane gato, ihangane gato. Imbaraga ziri mu nkoni yawe ziruta imbaraga ziri mu nkoni z'Abanyegiputa. Kuko twe turi kumwe n'Imana ishoboye bingahe. Muririmbyi yaravuze ngo nabonye umukunzi byose arabishoboye. Barakubise biranga, bahita begera Farawo baramubwira ngo ibingibi ubona ibibyo biri mu rutoki. Haleluya! Ibibyo biri mu rutoki rw'Imana itazwi. Baramubwira ati niwiri gushakira kuri Mose na Aroni, wapi wapi, birimo urutoki. Akira urutoki rw'Imana mu izina ryayo. Babwiye Mose bati wapi, babwiye Farawo bati wapi, ntabwo iberi bya Mose na Aroni, hajemo urutoki rw'Imana itazwi. Cyakira urutoki rw'Imana mu izina rya Yesu. Ibi byo ntabwo ari ibya Mose na Aroni, ahubwo harimo urutoki. Hatari hazamo urutoki cyangwa ukabyumva. Impamvu abantu bakuroza bikemera urutoki ntiruraza, ariko niruza niyo bajya Nigeria bazakubita byange bavuge ngo ibibyo harimo urutoki rw'Imana itagize gute, itamenyekana. Mubwire ngo cyakira urutoki rw'Imana mu izina rya Yesu. Imana iza yivange mu byawe. Cyangwa uyu munota Imana ikazana urutoki mu byawe, cyangwa ikazana urutoki mu bucuruzi bwawe, ubyizere ko rwaje. Zana urutoki mu mubiri wawe. Imana izana urutoki muri famiye, abantu bayibone bavuge ko byakozwe n'urutoki rw'Imana itazwi. Abarozi baragerageje babwira Farawo ngo ibishakira ahandi, ntabwo Mose na Aroni bari gushobora ibi, ahubwo hajemo urutoki rw'Imana itazwi. Ababembe bavugije induru baragenda babwira, baramanuka baravuga bati naka natwe. Kadusengere mu rutoki. Pai wizima tosani witima sola binida henita pika sola bona sinidra henita ngoza mando taila sidi boneta
Hazini winima ndo takia igelas mando diwida imokelas tandoni wiribai wiza matosi nigadi wa inima nitaya wasimano idi wasabidi wida galas pandoni wida ilaso bidi wistiki distala siriplili wastajle ulazebo de wezdela manishimi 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 manishimwe manishimwe paili wasitaimo netakis mandodla bosinida hediwika la sitamango traisel adrinima azimango yadla tayui di mango otaya gesima diniwistaila selebo taizela lapini dolo ostika desani winima imani iravuze ngo ntugipfuye haje mu rutoki rwayo nenemango ya siridra elasita magelo asimandi wize bodelas hari umuntu wari ufite urubanza rukomeye imana iramuburaniye ishize mu rutoki rwayo kandi ni winimando ya simado stikidi wisaridra imana ikavuga ngo shira ubwoba kuko ukuboko kw'Imana kugaragaye. Amina. Mpamvu ibintu bitaremera nuko urutoki rutaraza ko n'abakonikoni n'abatagufashaga gushima bazagufasha haze mu kuboko kw'Imana, haze mu rutoki rw'Imana. Abantu bazahindura amagambo. Urutoki rw'Imana rwigeze ruza ku Bisirayeli. Balamu aravuga ngo nababonye mbona muri bo hari mw'intare. Aravuga ngo bwira Baraki, aramubwira ngo Baraki we ni intare y'inkware kandi fite amaboko, fite amaboko, fite amaboko ni nk'ay'imbogo. Nikwizera Imana ivuga kuko Imana ifite ubundi buryo. Muhaguruke dusenge. Elo staila sidima tosakinima dosaladla zene wada lasikidima. Mureke duhumbike ku maso mbabwira ikintu dukora. Duhumbike ku maso dusenge. Duhumbike ku maso dusenge. Niba wumva wari ufite intambara zikugoye abantu nibakinge duhumbike ku maso dusenge. Rufite intambara zikugoye Imana irambwiye ngo arufite gahunda yo gusezera rwose ukava mu rugo ukagenda. Ariko Imana irambwiye ngo nkubwire ngo humura garuka mu rugo Imana ishize mu rutoki rwayo. Edo saini wita mostika. Niba wumva urimo rambura ikiganza dusenge. Niba wumva icyo kintu mvuze kikuriho rambura ikiganza ngusengere. Kandi urambura ikiganza utavuze dusenge. Imana iguha umugisha. Imana irambwiye ngo nkubwire ngije kurwubaka bundi busa. Amarira nta gihari. Imana ikuyeho amarira niko ivuze. Isize mu rutoki rwayo amukabyumva. Kandi resone trabo siki distando adrai nibyo umwanzi yarakunyaze Imana irabigaruye irinzi byawe kuribwa n'imbwa. Hela soda masiri wita sekela binita. Yewe Uwiteka we turagushimiye murengezi. Muririmbyi yaravuze ngo nuza Satani n'abadayimoni bazahunga mu maso ha. Abisi babagura no uzaza ngo babature. Kandi amahoro azatwara isi. Uzaca intambara zishire. Kandi leso de motasi negelas. Shimwe kubera ko ijambo ryawe urikoresheje uburyo budasanzwe. Shimwe kubera kuremye ubundi buryo mu baririmbyi. Shimwe kuremye ubundi buryo mu badiyakoni. Shimye kuremye ubundi buryo muri aba bantu bari hano. Shimye kuremye ubundi buryo ukabukoza imirimo n'ibitangaza. Natwe dushingiye ku ijambo wavuze. Tuhagaze mu ijambo wavuze turemesheje ibitangaza. Uru rugo rwari rusenyutse rwubake rukomere. Ubucuruzi bwari bwanze nibugende neza. Abari baruhijwe n'ibyaha bababarira ibyaha. Ubakureho uburetwa bwa Satani. Imigambi yose y'umwanzi turayirukanye mu izina rya Yesu. Duhamagaye urutoki rwawe ngo ruhagarare mu byacu. Ibyari bipfuye Imana ibizure. Ibyari byaraboze Imana ibiborore bihinduke bizima.
Elosaini witaini masore bone trakisman. Mana we rambura urutoki rwawe, rambura urutoki rwawe mu bucuruzi bwacu, rambura urutoki rwawe mu buzima bwacu, rambura urutoki rwawe mu mibereho yacu. Menagura imigambi yose ya Satani mu izina rya Yesu. Gukora kw'Imana yacu kuganze, ucagagura imigambi yose y'umubi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Maze umuntu wese waje hano atabarwe no kugira neza kwawe, kandi neza yawe itwomeho. Urakarama kutugiriye neza, twakira urutoki rwawe, turagushimiye tugukoma imasi. Ababyeyi baragushimiye ko urutoki rwawe rutahange natwe rukajya mu byacu, ukamenagura imigambi yose ya Satani. Tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu, amen.